Mu makuru agezweho izi saha, umuryango wa Pastor Mutesi n'umuryango wa Feredina ibintu bikomeje kwicanga, dere byagize gutya byashwanyutse, amagambo akomeje noneho kujya hanze, barashwanyaguje noneho sasa karabaye. Umuryango wa Pastor Mutesi n'umuryango wa Feredina nk'umugabo nyine bateye igikumwe yuko bagomba kubana karamata, ngo bakatwereka ubukwe ku itariki 30 z'ukwa gatatu. Ubwo bukwe bwamaze guseswa, nta bugihari. Ubukwe bwa Pastor Mutesi na Feredina nta bugihari. Imiryango yamaze gucamo umurongo utukura ngo ubwo bukwe nta buhari, bitewe n'amagambo Pastor Claude yavuze ngo niyo atumye ubwo bukwe bupfa. Ese Pastor Claude yavuze iki gituma ubukwe bushobora kuba bwapfa? Uyu Pastor Mutesi ibintu bye bikomeje kuba bigenda bifata indi sura nyuma yo kwemerera yuko abanyamakuru bo ubwabo bwite binjira mu buzima bwe bwite kugira ngo babashe gusasanura, bakore inkuru zibaho uduceri nabo bibereho. Pastor Mutesi nk'uko yari abimenyereye ko agomba gukora udusaga agatwika, abantu bose bakabona yuko yatwitse nyine ari umusitari. Icyo nicyo kije kumukoraho rero, dore yuko bavuze bakarenga aho bagomba kugera, bakiruka bakavuga n'ibitagomba kuvugwa, bakagenda bagasereza Pastor Mutesi ngo ni umurangi, ngo ni iki, ibintu nk'ibyo. Pastor Mutesi rero nawe mu kuba byagenda gutyo, nawe urabona umugabo we ntabwo yavuye ahantu hazima kamemu. Umugabo bavuga yuko yambuye banki, umugabo bavuga yuko ari amafaranga menshi cyane abagore. Umugabo wa Pastor Mutesi nawe ubwe bwite ntabwo ameze neza, ntabwo ari umugabo wo kwizerwa. Abandi bakaba bavuga yuko ngo uwo mugabo agiye kuvamo akinjiramo uwo bita Jomongo, ari ugomba kurya icyo bita imitungo n'ibintu bya Pastor Mutesi. Karabaye rero sasa. Uyu Pastor Mutesi rero ibintu bye bikomeje kuba bigenda byaba ukundi kundi, n'ipfa ry'ubukwe bwe n'ukuntu ibintu bigomba kuba byagenda. Ariko ubwo bukwe twavugaga ati, cyangwa navugaga nti ubwo bukwe bupfuye baba barateguye nabi, kuko nta butahwa butagizwe intorezo. Pastor Mutesi rero iby'ubukwe bwe ni uko nguko bihagaze, ibintu bikomeje kuba ibindi bindi, hakomeje gushya mu bundi buryo. Kora subscribe hanyuma twikomereze.